Ndabaramukije bakundwa mbifurije amahoro y'Imana kandi mbahaye ikaze muri iri jambo tugiye gusangira kuri uno munsi. Ndagira ngo mbasabe tubanze dusenga Imana mbere y'uko dusoma ibyanditswe byera. Turagushimiye Uwiteka Mana yacu, tuguhaye icyubahiro kuri Imana nziza kandi tugushimiye kuduhaye umwanya mwiza kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Ndasabye ngo imitima yacu ikingukire kuryumva kandi udushoboze kuryumvira, kandi nanjye unshyigikire kugira ngo mvuge mbwirijwe nawe. Mbisabye nizeye mu izina rya Kristo Yesu, amen. Ijambo ry'Imana ryo kuri uno munsi ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa munani umwaka w'2020 turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko. Turasoma mu gice cya 4, turahera ku murongo wa 35 tugeze ku murongo wa 41. Kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigeze aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye aryamye bwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga abwira inyanja ati cece kutuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati niki kibateye ubwoba, ntimurizera? Baratinya cyane baravugana bati mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira? Imana yacu ihabwa icyubahiro. Bene Data, nifuje ko tuza gusangira iri jambo ry'Imana rikubiyemo amakuru y'urugendo Yesu yagiranye n'abigishwa be muri uyu mugoroba nk'uko tumaze kubisoma mu nyanja. Hanyuma uru rugendo nifuje ko tuza kuruhuza n'urugendo rw'abakristo, urugendo abana b'Imana dukora tugana mu ijuru. Ijambo ry'uyu munsi narihaye umutwe cyangwa se intego igira iti kuba umuraba uriho ntibikuraho ko Yesu ahari, kandi guceceka kwe ntibivuze ko adakora. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Nongere nsubiremo ino ntego, kuba umuraba uriho ntibikuraho ko Yesu ahari, kandi guceceka kwe ntibivuze ko adakora. Imana yacu nihabwa icyubahiro. Impamvu y'iyi ntego cyangwa impamvu
Imana ishyize ku mutima wanjye kuvugana namwe aya magambo. Bavandimwe, buriya muri kamere y'umuntu harimo gucogora, harimo gutentebuka, ndetse hakabonekamo no gupfobya imbaraga z'Imana iyo tugeze mu bihe bitugoye. Iyo abantu bari mu bihe byiza, iyo abantu bari mu bihe by'amahoro, iyo abantu bari mu bihe baguwe neza, usanga akenshi babanye n'Imana neza, usanga imbaraga z'Imana baziririmba, usanga bavuga ibitangaza byayo no gukomera kwayo, usanga babanye neza. Ariko iyo ibihe bikomeye bibagwiririye, ibihe bikomeye bibagezeho, ntabwo ari benshi bakunda gukomera no gushikama, bakaguma muri bene uko kwizera. Iri jambo rero ry'uyu munsi riraguhumuriza, riragutera umwete, riragusubizamo ibyiringiro, wowe waba uri mu bihe bigukomereye, waba uri mu bihe bikugoye. Uze gukomeza kuzirikana iri jambo, ko kuba umuraba uriho bitavuze ko Yesu adahari, kandi kuba Yesu acecetse ntabwo bivuze ko adakora. Bavandimwe, buri wese ku kigero cye, buri wese ku rwego rwe, agira imiraba ye. Buri wese agira ibimunaniza bye mu rugendo rwe. Buri wese agira ibimurushya. Icyakoze, umugambi w'uteza imiraba cyangwa se aho iyi miraba ituganisha, usanga ari rusange, ni hamwe turahasangiye. Ikizana umuraba mu rugendo rwawe ni ukugira ngo niba bishoboka kikwicire umumaro, ni ukugira ngo niba bishoboka kikwice uhagaze, uba umeze nk'uriho ariko utariho. Ikindi cya kabiri, iyo kukwica bidashobotse, iyo kugukuraho bidashobotse, kirakunaniza kugeza igihe niba bishoboka ucika intege, ugacogora, ugatsindwa, ukava mu byo wari urimo. Aha ngaha ntanze urugero, imiraba ishobora kuza mu murimo wawe ukora, imiraba ishobora kuza mu nshingano zawe, imiraba ishobora kuza mu muhamagaro wawe, bigambiriye kugira ngo bikwice, bikwicire umumaro cyangwa se bigukureho. Ariko kandi nk'uko nari maze kuvuga, naho bitagukuraho, ukaguma muri uwo murimo, ukaguma muri uwo muhamagaro, ariko ubikora unanijwe cyane, ubikora uvunitse cyane, ubikora bihora bigucogoza, kugeza niba bishoboka ushobora gutsindwa, ugasohoka muri iyo nshingano, ugasohoka muri uwo muhamagaro, ugasohoka muri uwo murimo wawe. Nguyu umugambi w'ibyo ubona bigutera, nguyu umugambi w'ibyo ubona bikurwanya. Ariko ndagira ngo nkwibutse ko kubimira biriho, ko kubi bikurwanya biriho, ko kubi bigeragezo biriho, bidasobanuye ko Yesu adahari. Imana yacu ishyirwe hejuru. Abigishwa, nk'abantu bari basanzwe bagenda mu nyanja, bari basanzwe bafite amakuru y'inyanja. Nimwibuke yuko muri aba bigishwa hari n'abo Yesu yahamagaye ari abarobyi, bishatse kuvuga yuko inyanja bari bayisobanukiwe, bishatse kuvuga yuko imikorere y'inyanja n'imihindagurikire yayo n'ihindagurika ry'ibihe bari basanzwe babifiteho amakuru.
ntabwo kuba mu nyanja habamo umuraba yari amakuru mashya kuraba bigishwa ba Yesu. Ntabwo kuba mu nyanja bashobora guhura n'umuyaga ndetse ukabije ntabwo yari amakuru mashya kuraba bigishwa ba Yesu. Ntabwo ibintu bigiye bikomeye bigoye bashobora guhurira nabyo mu nyanja ntabwo byari amakuru mashya kuri bo, bari basanzwe babizi. Ariko kuri uyu mugoroba muri uru rugendo nababwiye twasomye bari kumwe na Yesu, ngo ibintu byaje guhindura isura. Bari basanzwe bazi ko mu nyanja habamo umuraba, ariko umuraba bahuye nawo muri uno mugoroba waje wahinduye isura, waje ari umuraba udasanzwe, kugeza aho wahindutse umuraba nk'uko twabisomye, wabakomereye, umuraba ubateza kaga, umuraba urabakomerera kugeza aho bataye ibyiringiro. Reka mbabwire bavandimwe, buriya ibiducogoza cyangwa ibigucogoza muri uru rugendo rwa Gikristo ntabwo ari uko biba ari bishya, ntabwo ari uko biba ari ibyo tutazi ko bibaho muri uru rugendo, kubera yuko mu rugendo rwa Gikristo amakuru twarayumvise, dusoma Bibiliya tukamenya yuko harimo ibirushya, harimo ibigoye, harimo ibiteye ubwoba, n'abatubanjirije bagiye bahura nabyo, abatubanjirije bagiye bahura n'akarengane gakabije ndetse kashyira ubuzima bwabo no mu kaga kugeza no mu rupfu. Yewe hari abagiye bahura n'inzara, hari abagiye bagira amakuba agiye atandukanye. Ntabwo rero kuba muri uru rugendo twahura n'amakuba, ntabwo kuba muri uru rugendo wahura n'ibigukomereye, wahura n'ibiguteye ubwoba, ntabwo ari amakuru mashya, ni amakuru asanzwe azwi. Ariko biratangaje nyine kubona abantu baba bari mu rugendo kandi bazi yuko bashobora guhuriramo n'ibikomeye, ariko ibikomeye byabageraho bagatakaza ibyiringiro. Nibyo byabaye kuri aba bigishwa, ngo umuyaga ubaye mwinshi batakaza ibyiringiro. Buriya igikomeye cyane si amakuba, ahubwo igikomeye cyane ni ijwi rya Shitani riherekeza aya makuba, rifite iterabwoba, rikubwira ngo urapfuye, rikubwira ngo ntabwo wabirenga, rikubwira ngo ntabwo wabitambuka, ngiki gikomeye, maze nawe ngo wajye ubireba ukabona byahinduye isura, ugatangira kubona ko na Yesu atakikwitayeho, ugatangira kubona ko na Yesu atakiri mu ruhande rwawe. Niko ababigishwa byabagendekeye. Aha rero muvandimwe, niho ubutumwa bwanjye bw'uyu munsi bushingiye. Ahangaha imiyaga ibaye mwinshi, ahangaha umuraba ubaye mwinshi muri iki gihe, ndetse rimwe na rimwe wareba na Yesu, ndetse rimwe na rimwe wareba no mu ruhande rwawe ukajya ugira ngo Yesu ntahari, ukajya ugira ngo Yesu ntakwitayeho, ukajya ugira ngo Yesu yagutaye. Ahangaha muri ibi bihe niho abantu benshi bakorera amakosa mu rugendo rwabo. Uzi kuba waragendanye na Yesu igihe kirekire, mwarakoranye iby'ubutwari, waragiye ubona ukuntu arwana intambara kandi akanesha, waragiye ubona ukuntu ari mu ruhande rwawe kandi agushyigikiye, ariko umunsi umwe ukumva arakubwiye ngo kwizera kwawe kurihe?
bitewe n'uko ugeze mu gihe cy'amakuba, bitewe n'uko umuraba ukwibagije, bitewe n'uko umuraba ugutandukanije na Kristo, ugata ibyiringiro, ukumva arimo arakubaza ngo kwizera kwawe kuri he. Imana itubabarire kandi Imana itugirire neza. Rimwe mu makosa akomeye tujya dukora iyo tugeze mu bihe umuraba ubaye mwinshi, irya mbere ni ukwibagirwa umuyobozi w'urugendo. Kwibagirwa umuyobozi w'urugendo nshatse kuvuga harimo uburyo bugera kuri bubiri. Harimo kwibagirwa ko Yesu ariwe muyobozi w'urugendo, ukibagirwa ko nubwo imira bihari Yesu nawe ahari, ukibagirwa ko nubwo ibiguteye ubwoba bihari Yesu ari iruhande rwawe, ukibagirwa ko nubwo Yesu ashobora kuba atarimo ari kuvuga ariko agikora, ukibagirwa umuyobozi w'urugendo. Ubundi buryo navuga muri uku kwibagirwa umuyobozi w'urugendo ni ukwibagirwa uwo ari we, ukibagirwa ko Yesu ari umunyembaraga, ukibagirwa ko ari umunyabutware, ukibagirwa ko ari umunyabushobozi. Kugeza aho abatazi Yesu bavuga bati turapfuye, nawe uti koko turapfuye. Bavuga bati ibintu biracitse, nawe uti rwose biracitse. Bavuga bati uyu mwaka ntiturenga, nawe ukikiriza ati rwose nanjye nkurikije ibyo mbona ndabona uyu mwaka tutari buwurenge. Ukagenda ugatura mu gihugu kimwe n'icy'abatazi Yesu, ugatura mu gihugu kimwe n'abantu batigeze bamenya imbaraga ze, batigeze bamenya gukomera kwe no gutabara. Aha ngaha uba wamaze kwinjira muri iri kosa rikomeye ryo kwibagirwa umuyobozi w'urugendo. Reka kuko ntambukije iri jambo ry'Imana muri ibi bihe isi yose twugarijwe n'iki cyorezo cya COVID-19, mbyifashishe kugira ngo mvuge icyo nshaka kuvuga aha ngaha. Nimurebe namwe ukuntu muri iki gihe isi yose itewe ubwoba, murebe ukuntu imitima y'abantu ikutse, murebe ukuntu imitima y'abantu ivuye mu gitereko kubera iki cyorezo cyugarije isi. Nibyo koko icyorezo cyugarije isi biragaragara kandi kiriho kirakora mu mpande zose z'ubuzima, kitumereye nabi. Ariko se utekereza ko imbaraga zacyo ziri hejuru y'imbaraga za Yesu? Ntabwo ariko bimeze, kandi ntabwo Yesu umutabazi wacu, umukiza wacu atari kureba uko ibihe bimeze, arimo arabireba kandi azi icyo yenda gukora. Bavandimwe, ibi bihe by'ubwoba nibikomeza gutya, haba kubaza Imana no kubatayizi, utekereza ko ari nduri buhumuriza undi? Nibyo nari maze kuvuga. Abadafite bene ibi byiringiro nibavuga ngo turashize, abazi Imana natwe tukavuga ngo turashize, ninde uzahumuriza undi? Nibyo koko abantu barimo baratakaza ibyabo, abandi barimo baratakaza ababo, abandi barimo barahaburira imirimo, abandi barimo baragenda bahura n'ubukene n'intambara zitandukanye. Ariko naje kukubwira muri iri jambo ngo nubwo ibyo bihari ntabwo bikuraho ko Kristo ahari. Nubwo iyi mira bihari ntabwo ikuraho ko Kristo ahari. Kandi nubwo wareba ukagira ngo aracecetse, ntabwo bisobanura yuko atagikora. Ndongera kugutera umwete, ndongera kugutera ishyaka ngo ukomere, ushikame,
Kristo wacu aracyari kumwe natwe no mu bihe bikomeye no mu bihe biteye ubwoba kandi yo Kristo turi kumwe nawe ubuzima burakomeza naho haba mu muraba mwinshi naho haba mu muyaga mwinshi ubuzima burakomeza gira kwizera ubuzima burakomeza kuko Kristo ari we muyobozi w'uru rugendo urugendo rurakomeza irindi kosa iyo umuntu yamaze kwibagirwa umuyobozi w'urugendo atangira kwinjira mu makosa yo kwirwanirira no kwicira inzira aha ntabwo nshaka kuri buze kuhavugaho ibintu byinshi ariko ndagira ngo ngubwire ngo iyo umuntu yatangiye kwirwanira no kwicira inzira yibagiwe umuyobozi w'urugendo yibagiwe Kristo kwari udushoboza kwari uduha imbaraga niko Pawulo yavuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga iyo umuntu yatangiye kwirwanirira abarimo yinjira mu kunanirwa kandi iyo umuntu ananiwe ubwo nyine gutsindwa kuba kumusohoyeho muvandimwe ndagira ngo nkusabe nuhura n'ibihe bigoye nuhura n'ibihe bigukomereye nuhura n'ibihe twagereranya n'uyu muraba mu nyanja n'umuyaga mu nyanja uzirinde gukora ikosa ryo kwibagirwa umuyobozi w'urugendo kandi uzirinde kwirwanirira uzirinde kwibagirwa imbaraga za Kristo uzirinde kumugereranya n'ibiriho bikurwanya uzirinde kumugereranya n'ibiriho bikunaniza imbaraga se ntabwo zigereranywa n'ibyo ngibyo imbaraga se ziri hejuru y'ibintu byose kandi ibyo byose abifiteho ijambo iyavuze byose biratuza niko byagendekeye abigishwa hirya yo kubona ko bapfuye hirya yo kubona ko birangiye hirya yo gutakaza ibyiringiro Kristo yaraje ngo abwira inyanja ngo wanyanja we tuza inyanja iramwumvira iratuza ndagusaba kugira ngo utambuke neza urenge neza bene ibihe by'umuraba uje ukomeza kwibutsa Kristo urugendo rwawe kuko urugendo rwawe niwe warutangije kandi niwe uzarusohoza kandi yadusezeranije yuko azarusohoza amaho Imana igukomeze Imana ikongerere ibyiringiro Imana iguhe imbaraga Imana igukomereze umutima kugira ngo kwizera kwawe kudacogozwa n'imiraba kudacogozwa n'ibihe bikomeye waba urimo cyangwa wenda kubamo Imana iguhe umugisha dusenga Imana Mana ndagushimye kubwira ijambo sabiye buri wese uryumvise uri mu bihe bimukomereye arimo ateraganwa n'imiraba arimo akomerewe n'ibimuteye ubwoba n'ibimuhangayikishije n'ibimurwanya n'ibimunaniza ndamusengeye ngo umwongerere ibyiringiro umwongerere gukomera yongere yibuke ko hirya y'imbaraga zibimurwanya hari imbaraga za Kristo yongera zirikane yuko nubwo ahari yareba akagira ngo ntabwo uri mu ruhande rwe yibuke yuko uri mu ruhande rwe kandi umubereye Imana kandi umubereye byose kandi ahufugiye ngo imiraba nituze imiraba iratuza imiyaga iratuza inyanja iratungana rwose
urakoze kuko abantu bawe ubasubijemo ibyiringiro kandi urakoze yuko ubarwaniriye intambara ugaturisha inyanja ku buzima bwabo ugaturisha inyanja mu rugendo rwabo bisabye nizeye mu izina rya Kristo Yesu